ubwato bukerekeza ku nkombo ikihumvikana gusa ni amajwi y'ibikeri ubusanzwe habaga hari abantu benshi kujya no kuva ku nkombo birabujijwe abatuye kuri kino kirwa baramara ibyumweru bibiri mu rugo nyuma yaho hagaragariye ubwandu bushya bwa covid-19 bakurikije uburyo abantu baho bari bakunze kwambuka bajya muri Congo ngo iki cyemezo cyaguma mu rugo ntikibatunguye twebwe hano turi umurenge uturanye na Congo ni Repubulika ya Demokarasi ya Congo abenshi hano abavandimwe bagenzi bacu ubuhahirane bwa rugo muri Congo rero amakuru dufite nuko muri Congo naho icyorezo gihari kandi ni hano rwose abava muri Congo benshi bahitira hano na za kamembe ariko cyane cyane hano hatwe rero twe dukora ubuhahirane na Congo ntabwo byari kudutungura kuko natwe twakagize dushobora guhura n'izo mbogamizi zo kwandura icyorezo abaturage ariko bavuze ko ingamba zitandukanye arizo bagiye guhugiraho kugira ngo icyo cyorezo bagitsinsure vuba na bwangu gukataza ingamba zo kugira ngo tukirinde cyane cyane wenda twambara agapfukamunwa no kuguma mu rugo cya mbere tugiye gukurikiza amategeko leta ibiteganya kuguma mu rugo cya mbere gukaraba intoki kwambara agapfukamunwa neza no gukumira buri wese wagerageza kongera utekereza kujya muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo mu buryo bunyuranyije n'amategeko ku rundi ruhande ariko baribaza uko ubuzima bwabo buza kugenda muri bino bihe batemerewe kujya gushabika hakurya mu yindi mirenge ndetse no mu mazi aho abasaga 90% ariho imbehe yabo iba amazi niho twakuraga icyo kurya duhakura mituweli ni cyangwa mu cyo kwigisha abana amafaranga yo kwigisha abana kugeza iyi saha reka tuvuge ko ntawe uri kudusaba amafaranga yo kwigisha abana kubera ko ntabwo bari kwiga ariko mituweli turayibona gute tutari kujya mu kiyaga ni ikibazo dufite guverineri w'intara y'uburengerazuba Munyantwari Alphonse abasaba kwigomwa iby'ubwo buzima bwose bari basanzwe babamo gusa nanone ngo bari gutekerezwaho kucyakunganira imibereho yabo muri ibi bihe iyi ni iminsi abantu bigomwa mu by'ukuri urebye abanyarwanda twese muri rusange hari byinshi twigomwe tugikomeza kwigomwa kugira ngo turwanye icyo cyorezo ntabwo twakirwanya dukomeje kubaho uko twabagaho gukurikirana ubuzima bwa buri munsi bisanze ari bose baba ari bose bisanze ari bamwe ni ugukurikirana rero umunsi kundi nk'uko twavugaga ndetse n'abamotari n'abandi ikirebwa cyane cyane n'ubuvuga ngo ese abamotari nibyo ni abantu batariho bakora muri iyi minsi ariko si buri mumotari wese kubera ko wasanga n'umotari afite urutoki afite umurima ntabwo bivuze ngo uzafata ngo ni bose ubuzima rero turabukurikirana bw'abaturage ba Nkombo abayobozi bariyo turakurikirana umunsi kundi tuzafatanya nabo bahumure nta kibazo bazagira kidasanzwe hazaba mu kwigomwa nk'uko uri munyarwanda yigomwa muri iyi minsi ariko nta uzahagwa Nkombo igiye mu kato isanzwe mu indi mirenge ya Gihundwe Kamembe Mururu na Nyakarenzo ibikorwa byo gupima abantu kuri kino kirwa cya Nkombo birakomeje bikaba bimaze iminsi itandatu bikorwa Theogene Twibanire ku Nkombo.